ariko kenshi na kenshi ukunda gusanga abasore baza kubeshya cyangwa akajya kwemeza uburyo ki akunda afite ndetse nk'ibindi bimugenza ibindi mbega ashakisha ari nko kukwinezezaho cyangwa agira ngo agufatireho akaruhuko mbega yinezeze. Kadukomeza amakuru kandi tuvuga ku nkuru ivuga ko ku bakunzi b'agasobanuye bari bamaze iminsi binubira uburyo kubona agasobanuye kuba DJ hirya no hino mu makaritsiye byari bibagoye. Ni mu gihe haje website nshyashya bagiye kujya bareberaho filimi ku buntu ariyo www.javistv.xyz. Barishimira uburyo website yaje koroshya ibintu kuko niyo waba uri mu rugo uzajya ubasha kureba filimi ku buntu z'abasobanuzi bose yaba Rocky Junior ndetse na Senior aho waba uri hose mu gihugu. Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezaho n'andi makuru atandukanye abari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiriye munsi ya video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Sabe rero nakandi nuko kazogera ku ruhande kugira ngo ujye ubona ubutumwa bukumenyesha igihe dushyizeho inkuru inshyashya. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru itari nziza kuri Miss Mwiseneza Josiane, akaba ari inkuru imenyekanye nyuma yuko ku munsi wo kwa gatanu ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'2021 umusore wari warambitse Miss Mwiseneza Josiane impeta witwa Tuyishimire Christian yasezeranye n'umukobwa witwa Dina aho basezeraniye mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Gitega aho bahanye isezerano imbere y'amategeko aho bemeranyije kubana nk'umugabo n'umugore. Rero hakaba hamenyekanye inkuru itari nziza ivuga impamvu nyirizina yatumye umubano wa Tuyishimire Christian ndetse na Mwiseneza Josiane uhagarara. Dore rero ko ni ikibazo cyari cyakomeje kugenda byikibazwaho aho kuri kose kutari kwamenyekanye ndetse n'impamvu nyirizina yahagaritse umubano wa Miss Mwiseneza Josiane ndetse na Tuyishimire Christian. Abantu benshi batari babashije kumenya impamvu uko byagenze. Ngira ngo rero bamwe mu bari baratangiye gucira urubanza uyu Tuyishimire Christian bavuge ko ibyo bavuze atari byo cyangwa ko ibyo baketse atari byo ndetse n'abarenganyije Miss Mwiseneza Josiane ko atari we wabaniye Christian neza nawe ibyo bavuga atari byo. Dore ko umubano wabo kugira uhagarare nta numwe byaturutseho ahubwo ari ibibazo bikomeye Miss Mwiseneza Josiane yahuye nabyo. Akaba ari ibibazo rero byaturutse kukuba rero Miss Mwiseneza Josiane yararozwe aho rero ikibazo cyaturutse ku mashyari yo mu cyaro aho Miss Mwiseneza Josiane aturuka mu karere ka Karongi mu murenge wa Rubengera. Akaba rero ari cyo kibazo cyaje gutuma umubano we na Tuyishimire Christian utagenda neza. Dore ko Tuyishimire Christian yagerageje gufasha Miss Mwiseneza Josiane uko ashoboye kose kugira ngo iki kibazo gikemuke ariko bikarangira bidakunze ku mpamvu tuzagarukaho ku munsi wo kwa kabiri ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 12 saa 8 z'amanywa ku isaha y'Ikigali. Bikaba rero azaba ari isaha ya saa sita ku isaha ngenga masaha ya GMT. Akaba ariko tuzabagezaho ukuri kose kuri izi mpamvu zikomeye zatumye urukundo rwa Miss Mwiseneza Josiane ndetse na Tuyishimire Christian rudakomeza bitewe n'ibibazo uyu Miss Mwiseneza Josiane yahuye nabyo. Tuyishimire Christian akagerageza kumufasha ariko bikarangira bidakunze dore ko icyo kibazo rero kitari gutuma abanga abavana ngo bikunde. Nibyo tuzababwira ku munsi wo kuwa kabiri tukazabagezaho ikiganiro cyangwa se tukazabagezaho inkuru mu buryo burambuye tukababwira uko bimeze. Akaba rero kizabageraho ku isaha ya saa 8 ku isaha y'Ikigali, akazaba rero ari isaha ya saa sita ku isaha ngenga masaha ya GMT. Ngusabe rero ntuzacikwe kandi ukore na subscribe kugira ngo utazacikwa n'icyo kiganiro tuzabagezaho ku itariki ya 21 maze mukazabasha gusobanukirwa ukuri kose mutamenye ndetse n'amabanga akomeye yose mutigeze mumenya. Rero reka dukomeze twumva ibyo Miss Mwiseneza Josiane nabwo yahishuye mu minsi yashize aho yagiriye inama ikomeye abakobwa kubijyanye n'urukundo rw'i Kigali cyangwa se aho yagiye avuga kubijyanye n'urukundo aho yagiriye inama abana b'abakobwa uko bamenya niba umusore ubabwira ko abakunda niba koko ari byo. Reka tubareke mwumvugo ubutumwa nkurarikire kuwa kabiri. Rero ntuzacikwe n'inkuru izasobanura impamvu nyirizina yaturutse rero ku kibazo Miss Mwiseneza
Mwiseneza Josiane yahuye nacyo akaba ari inkuru tuzabagezaho ku isaha ya saa 8 ku isaha ya Kigali akazaba ari ku isaha ya saa 6 ku isaha ngenga amasaha ya GMT nkurarikire rero ntuzacikwe reka tubareke mukomeze mwumva ubwo butuma Miss Mwiseneza Josiane yagejeje kuba kobwa bagenzi bifurije amahoro y'Imana n'imigisha ni Josiane chat rero dukomeje kuri umunsi wa none tugiye kuganira cyane cyane ni ikibazo kireba urubyiruko abakobwa bari bureye video mbore musubize mumbwire mutange igitekerezo cyane kuri iyi video ndiko kuri iyi topic mvuga muri no video topic y'uyu munsi ni Josiane chat irabaza ngo iravuga ngo bese ubwo niki ko we mukobwa uri mu rukundo ubwo niki ko umusore mukundana agukunda kuko byukuri agukunda cyatsi ubwo niki ko umusore mukundana abirimo neza ushobwe hari nk'igihe usanga wenda abasore cyane cyane abasore b'i Kigali wenda bajya mbe neza ntago mbavuzeho ariko kenshi na kenshi nda gusanga abasore aza kubeshya cyangwa akajya kwemeza uburyo ki akunda afite ndetse nk'ibindi bimugenza ibindi mbega ashakisha ari nko kukwinezezaho cyangwa agira ngo agufatireho akaruhuko mbega yinezeze ndagira nibariza abakobwa bankurikiye abakobwa kuri kino video ubibwirwa n'iki kandi ugasangana none umukobwa nawe yatangiye ati uriya musore ngo bakwitamo katira ngomba kumureka mbese ubibwirwa n'iki cyase n'abakobwa nabo wenda birashoboka yuko ari abakobwa badashobotse batabaye abana beza cyane cyane ariko ibyiza ubunyangamugayo ubirwa n'iki ko umusore ari inyangamugayo ubirwa n'iki ko umusore akunda ni ikibazo numva ko gisaba kwitondera bikanagusaba igihe kubigenzura no kubibona bikagusaba igihe none ndibaza ubibwirwa n'iki ariko burya kenshi ukunze gusanga mu rubyiruko akunze kubaho nk'amahitamo ugasanga umuntu ahisemo ariko ahisemo neza ariko uwo ahisemo abaye ari we abaye inzitizi abaye ikibazo uyu munsi turi kuganira ku basore ariko wenda ushobora nko gusanga n'umusore nawe uri gukurikira video ashobora kugira icyo avugaho bashobora kugira icyo avuga kuri topic yacu kuko ni mwese muratumiwe mwese irabareba ndetse n'ababyeyi n'abantu bakuze nabo ni karibu babitubwireho batubwireho babyumva kandi abantu bashimira ku mavideo yagiye atambuka Josiane chat zagiye zitambuka mbere ukuntu mwagiye musubiza mugatanga ibitekerezo byanyu uko mwagiye mubibona ni byiza cyane ndabikunze ndanabashimira uyu munsi wa none rero turi kwibaza tuti umuhungu w'inyangamugayo koko mu rukundo umubona ute umubwirwa n'iki we mukobwa se iyo wemereye umukobwa iyo wemereye umuhungu urukundo mubabariye iyo wemereye umuhungu urukundo uti ndabyemeye dukundane ubigenza ute ese uraheruka kubimwemerera ubundi ukagira abandi nka batatu cy'abane ese uramubwira uti yego hanyuma yaguhamagaruka ukamwitaba utabishaka cyangwa ukanamureka ese ni kwa kundi ushaka gukunda nawe utamubwira gahunda zawe wese akwaza bite bimeze gute uyu munsi hari ize gahunda wapi ukajya mu byawe atabizi ndabizi ibyo bintu byababaza abasore benshi ugasanga nta mbega nta makuru afite kuri wowe umubigenza mute mubyitwa mutima mute ngo abakobwa ariko cyane cyane ngiye cyo ndi kwibaza ni abakobwa umusore kuko nzi ko abasore arimo bajya bakunda kuba babi abakobwa bo ntago ari cyane ariko abasore mubabarire nabo tuzabavugaho ariko uyu munsi ndimo ndi kuvuga uruhande rw'abakobwa mubyumve neza mubigenza mute ubifata gute ese kuri wowe nk'umukobwa ushobora kugenda ukavuga uti rero rwose tipe wanjye tubyumvikaneho ndabona bitahavamo tubihagarike tubireke sinzi niba bijya bibaho ariko nzi ko bikunze kubaho cyane tubireke ndabona bitagendanira cyangwa ndabona bitabiri ntago mbirimo ntago biri kuza ariko nzi kumva ari nabyo biba byiza kurusha uko wamurya sini mu rukundo sinzi niba kurya sini mu rukundo muri kubyumva ukabuzi ngo ufite kukure ufite sheri ufite boyfriend ufite girlfriend ariko mbese ni ku izina gusa ni ku izina ntago bigaragara mu by'ukuri ntago mubirimo neza ibyiza rero ni ukugenda ukavuga ati rero ndabona hari ikibura ndabona bitagenda neza umwe ashobora gukomeza gutya cyangwa se tukaba inshuti zisanzwe ariko kuvuga ibya girlfriend na boyfriend tukabireka ni uko nguko ni nk'ibyo ngibyo numva cyakumva niba hari n'uwabikoze abitubwira ati ngewe rwose naje kubikora cyangwa se
uko bikose usanga muri iki gihe turimo cyano na ubusore abasore babesha bareze kandi niyo abishubibona no kumureba bya bigaragara cyase niyavugura byumva ubwo rero ndikumva ngira ngo birikumvikana uko nimwe bwe nsigaje kubura ibitekerezo byanyu bimwe rero mu bintu bishaka kweka kwenda umusore mukundana koko ari inyangamugabo cyangwa gukunda by'ukuri icya mbere kigaragarira wenda hari nawe ushobora kureba ukumva koko nibyo akwereka inshuti ze cyangwa se abavandimwe be bakaba bakuzi kuko iyo akwereka inshuti ze biri mu bintu bigaragara yuko kabisa ari proud yawe atari ukuvuga ngo ni ukubeshya ikindi kandi gishobora kwereka yuko ari nawe akunda koko kuko ari nk'igihe usanga umuntu akundana n'abantu benshi n'abakobwa benshi wowe mukaba mukundana si kuri wenyine ariko inshuti ze zizi abandi cyangwa se ni nazo zigeze zizi abandi batandukanye ariko akwereka inshuti ze mukabonana mugahura nawe ukazimenya bikanarangira nawe ubaye inshuti nabo ni kimwe mu bintu bishobora kwereka koko umuhungu agukunda by'ukuri ikindi cya kabiri gishobora gutuma ubona koko ko umuhungu mukundana agukunda cyangwa se ari seye aranagukosora ati ibintu uri gukora ntabwo nibyo cyangwa se akakugira inama atari ukuvuga ngo ni utugambo dushaririye gusa ngo ni utugambo dusize umunyu gusa yirirwa akubwira oya ahubwo aranakubwira ati ahubwira kabisa ubona ko ibintu wenda se wakoze yabyanze yabigaye yabinenze byakakubwira ibintu bishobora kukubaka bishobora kugira akamaro aba ati ibintu ushobora kubikurikiza bikagenda gutya yego ntabwo mvuze ngo reka kukubwira n'iyo mitoma nayo agomba kuyikubwira ahubwo nibura akanakubwira ibintu mbega inama se kuko burya kenshi ntabwo inama iri mu tugambo dusize umunyu gusa inama ishaka wenda kukubabaza bitewe n'ibyo we washakaga ariko mu by'ukuri ukabona ko ibyo aba akubwira ari ukugira ngo ari ukugukunda atari ukukwanga icyo ni icya kabiri icya gatatu ntabwo ari wa musore uzasanga muri ukunda nawe wansuye muri wikendi araguhamagaye ikindi gihe akubura uyu mwanya ugasanga ku wa kabiri wa gatatu ari bize uramuhamagara ati buretse mbanze nkore akazi ariko muri wikendi nsura mu rugo nsanga mu rugo gutya na gutya mbese ari kukwirirwa kuruhukiraho ugeze mu rugo nta kintu kizima akubwiye ni ubugucisha hirya wagucisha hino rwose ntabwo umuntu icyo ni cyo cya mbere cyerekana ko umukungu mukundana ashobora no kuba anafite n'abandi benshi atari nawe gusa kubera ko urumva uko biri kose nta mwanya wundi akuboneraho ibiganiro bisanzwe ni ukwirirwa kubwira ngo nsanga ngo ni umunsi sinakoze niwe mu rugo ngwino umfashe kuruhuka ngwino unganirize ntabwo umuhungu numva ko yaba yiseye kuri wowe ikindi kandi umuhungu koko ubukunda bigaragara uko biri kose akubonera umwanya ntabwo ari kwa kundi usanga ngo ntabwo ngo mpari ngo ndibize ugasanga akubwiye yuko adahari wajya kumuhamagara ukabona telefone iriho ari kuyivugiraho ariko ntabashe no kuba yakubwira ati oke reka mbanze ndi kuvugana n'umuntu bimeze gutya na gutya reka tuze kuvugana igihe n'iki ikindi kandi umuhungu ugukunda koko akubwira gahunda ze ukaba uzizi akagura gahunda ze niba wenda uyu munsi atakuvugishije cyangwa se mutari bubonane ukabuze impamvu kuko mutabonanye nawe ubwawe mbese ntago ntahana gukinga ntahana guhisha ibyo rero nibyo kuri njyewe numva ko ari byo bintu bigaragaza umuhungu nyawe wewe mukobwa uri mu rukundo mwe mukundana babiri nibura ibyo ngibyo ni ibintu mwakagombye rwose gushingiraho urukundo rwanyu rugatera imbere ndizera ko rero n'ibindi bigenda bigenda neza kandi bizaba byiza niyo musenze mukaba musenga imana mwese nta buryarya kuko hari igihe mushiduka mu rukundo rwanyu satani yabazi ntabwo rero satani agomba kwinjira mu rukundo rw'abantu ahubwo mwebwe ubwanyu mugomba kumutsindisha amasengesho mu izina rya yesu nizeye yuko rero iyi topic yabashimishije y'uyu munsi kandi nakagaruka Josiane chat nahanga dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi nizeye yuko mwanyuzwe nizeye ko mwishimye tuzakomeza ubutaha kandi ndabashimira cyane mwe mukomeza kureba ibiganiro dushyiraho mwe mukomeza kunshyigikira mungira inama ni karibu n'abandi babishaka bashobora kumva ibitekerezo byabo bakiye kuri platform zanjye Josiane Mwiseneza Official yaba Instagram ndetse na Facebook mukambwira uko mubibona mukambwira icyo umuntu yakongeramo icyo yagabanyamo ni karibu mugire ibihe byiza rero ndabakunda cyane kandi nizera ko mukomeje kugubwa neza aho muri hose mwezanya gasanyije